Yes, nguhaye ikaze cyane wowe wahisemo gukurikira gahunda z'ibiganiro byacu. Uyu munsi toroshe yacu muri top 10 twayitunze muri sinema ndetse na filime, aho tugiye kurebera hamwe abakobwa ndetse n'abagore 10 b'abanyamurenge bigaragaza mu ruhando rwo gukina filime. Iyi ni top 10 yacu tuba twateguye tugendeye kuri kiriteri zacu ku giti cyacu, tuba twahisemo tugakora urwo rutonde. Ntibivuze ko ari bo ba mbere kandi sinabo bonyine bakina, ahubwo ni bamwe muri benshi bakora ibyo bikorwa. Bivuze ko nawe ushobora gutegura liste yawe hanyuma ukazatugezaho urutonde rwawe ubaye ubishatse, cyangwa se ukaba wakongera mundi muri komenti bikurikiranye nuko nawe uba wabihisemo. Nge ndi Faustin, iyi ni Impamo 250 ngiye tugiye kubana. Niba utarakanda subscribe nawe ushobora gukanda kugira ngo dukomezanye mu bikorwa byose tubategurira. Ikaze muri top 10 uyu munsi tugiye kurebera hamwe abakinnyi ba filime b'abanyamurengekazi, cyangwa se abo bita ngo naba actress mu ndimi z'amahanga. Turebere hamwe bamwe muri bo bakina izo filime. N'ubundi ni bamwe mu bamaze kwitinyuka cyangwa se kwiyemeza gukora ibikorwa byo kwigaragaza impano zabo zigiye zitandukanye, birengagiza ibitutsi ndetse n'ubwoba no gusuzugurwa ndetse no gucibwa intege. Baravuga bati reka natwe tuze kuri uru ruhando twigaragaze mu mpano zacu dufite zo gukina amafilime agiye atandukanye. Iyi top 10 y'uyu munsi rero reka twihute cyane tuyihereye ku mwanya wa 10, aho tuza gusangaho umugore cyangwa se umukobwa w'umunyamurengekazi witwa Zahabu Lise. Afite cyangwa se asanzwe atuye muri Kenya. Ni umwe mu bakobwa cyangwa abagore bitinyutse. Ubu akaba yaratangiye ibikorwa byo gukina filime. Avuka mu muryango w'abasinzira. Yamenyekanye muri filime nka Kanyamukwengo, ndetse kuri ubu akaba akina no muri filime za Muto Manza. Gukina filime akaba abifatanya no gukora ibiganiro bigiye bitandukanye kuri YouTube channel ye n'umugabo we witwa Janvier. Bakaba bafite YouTube channel yitwa Zahabu and Janvier TV hariya Nairobi, isanzwe ikora ibiganiro bijyanye n'imiryango. Ku mwanya wa 9 turahasanga witwa Uwera Olive. Uwera Olive avuka mu muryango w'abanyabyinshi. N'umukinnyi wa filime zitandukanye, harimo iyo yakinnyemo n'umugabo witwa Irunga Gaston wamenyekanye ku izina rya Terezia Uwayesu cyangwa se Rodoviko. Kuri ubu Olive akaba arimo agaragara no muri filime za Muto Manza. N'umwe mu byatinyutse cyangwa se mu biyemeje kugaragaza impano zabo afite ariyo yo gukina filime cyangwa se sinema nyamurenge ndetse n'izindi zitandukanye. Ku mwanya wa 8 turasanga Nyabeza Claire. Nyabeza Claire ni umukobwa w'Abega, atuye Nairobi muri Kenya. Ni umumama umaze kwigaragaza mu gukina filime, aho kuri ubu agaragara muri filime zitandukanye za Muto Manza, aho akina ari nyirabukwe wa Mutoni cyangwa se nyirabukwe w'umugore wa Abdara, cyangwa se mu yandi magambo akaba ari abakina ari nyina wa Abdara. Ni umumama ukina ubona ko yariye karungu, aho aba afata umukazana we uko yishakiye, kuko ariko script cyangwa se role ziwe ziba zanditse. Ku mwanya wa 7 turasanga Bora Justine. Bora Justine atuye muri Australia. Asanzwe akora ibiganiro byo kwigisha kuri YouTube channel ye yitwa Bora TV Show. Kuri ubu ngubu akaba afitanye cyangwa se afatanya na Papa Aboy mu gukina filime z'inyigisho kuri Papa Aboy TV. Akaba avuka mu muryango w'abanyabyinshi. Ni umugore wigaragaje cyane, aho kuri ubu ngubu usibye kuba arimo akina zino filime no kuri YouTube channel yiwe akurikirwa cyane. Yewe uyu munsi wa none channel ikaba imaze kugira abasubscribers barenga 10,000. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none kuba arimo akina kuri Papa Aboy TV aba agaragara nkaho ari umugore we, ndetse ahandi akanyuzamo akagaragara mu zindi role aba yahawe. Ni filime bagenda bakina zigamije kwigisha cyangwa se gutanga amasomo, nk'uko umuyobozi wa Papa Aboy TV bwana Mujanama Eric cyangwa se Papa Aboy yagiye abigaragaho inshuro nyinshi. Ku mwanya wa 6 turahasanga Uwase Mami
Mutabazi. Uwase Mami Mutabazi asanzwe azwi ku izina rya Nyamitete muri filime, ni umukobwa w'umunyabyinshi amaze kwigaragaza mu ruhando rwa sinema na filime ndetse no ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane urwa YouTube, aho agenda atanga ibiganiro bigiye bitandukanye. Yakinnye muri filime zigiye zitandukanye cyane cyane muri filime z'urwenya harimo iya Lewis Professional, aho agenda akina agaragara nk'umukobwa batereta, hanyuma ahandi akaba akina agaragara nk'umugore cyangwa se uwasezeranye n'uwitwa Samedi. Ni umukobwa umaze kwigaragaza cyane kandi ugaragaza impano ye mu buryo butangaje. Mwanya wa gatanu twihuse turasanga Umutoniwase Aline. Umutoniwase Aline ni umumama w'abana babiri, abenshi bamaze kumumenya ku izina rya Nyabintu. Avuka mu muryango w'Abasita, n'umwe mu bamaze kwigaragaza cyane mu ruhando rwa filime cyane cyane iz'urwenya kuri Lewis P. Akaba kandi yarakinnye mu zindi zitandukanye nka Runezerwa, Magara ndetse n'izindi nyinshi. N'umumama mu by'ukuri iyo arimo akina role yiwe usanga kuko aba yirekuye wese akayikina nk'uko yabisabwe n'abayobozi ba filime yiwe. Ku mwanya wa kane turasanga Uwase Aime. Uwase Aime ni umukobwa w'umwongera, kuri ubu akaba atuye i Kigali mu Rwanda. Ni umwe mu bakobwa bigaragaje cyane mu gukina filime nk'aho yagaragaye mu yitwa Mukadata, yakunzwe cyane n'abatari bake. Ibikorwa byo gukina filime akaba abifatanya n'ibindi byo kumurika imideri, aho yitabiriye amafestival atandukanye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba yaraje no gukora muri festival yari yatumiwemo nyakubahwa Madame Jeannette Kagame, umufasha wa perezida w'igihugu cy'u Rwanda bwana nyakubahwa Paul Kagame. Uyu mukobwa Uwase Aime ibi byose akongeraho n'akazi ko kuba ahostinga cyangwa se akora ibiganiro kuri YouTube channel ye yitwa The Uwase TV Show. Ku mwanya wa gatatu turahasanga Mutoni Sandrine. Mutoni Sandrine ni umukobwa w'Abasita atuye Nairobi muri Kenya. Yamenyekanye cyane muri filime zo gutungura umuntu zizwi nka Prank, aho yazikinanaga n'umugabo we usanzwe azwi ku izina rya Abdallah. Kuri ubu bakaba barakomezanyije ibyo bikorwa bakabifatanya n'ibyo gukina filime mu buzima busanzwe zica kuri chaîne yabo ya YouTube yitwa Muto Manza. N'umugore mu by'ukuri wagaragaje impano ndetse no gutinyuka cyane, aho bitaba byoroshye ko yakoraho cyangwa se umugore yakora ibikorwa ari kumwe n'umugabo wiwe, ariko Mutoni Sandrine akaba yaratinyutse agafatanya n'umugabo wiwe, birengagije ibitutsi ndetse n'ibindi no gucibwa intege no kuvugwa n'amagambo menshi, ariko bakaza gukomeza bino bikorwa byabo. Ni ibikorwa ubona ko bikurikirwa cyane n'abantu batari bake ku mbuga nkoranyambaga hano hanze. Ku mwanya wa kabiri kuri top 10 turasanga Nyinawabera Esperance. Nyinawabera Esperance atuye muri Australia ahitwa Queensland. Ni umugore wa Mujanama Eric uzi ku izina rya Papa Aboy. Aba bombi bakina na filime zitandukanye zijyanye no kwigisha amasomo atandukanye, cyane cyane ayibanda ku rushako ndetse n'ingo. Ni umwe mu bakunzwe cyane bitewe nuko akina yirekuye kandi akinana n'umugabo we ibintu bidakorwa na benshi hano ku mbuga nkoranyambaga, akaba yarirengagije ibitutsi ndetse no kuvugwa, hanyuma akagaragaza impano imurimo yo gukina inkino cyangwa se filime zigiye zitandukanye. Ibintu na Sumubyara yavuze ko byamutunguye kubona ko uyu mukobwa wiwe yabasha gukina bino bintu, kandi mu busanzwe yaragaragaraga nk'umuntu ucecetse cyane. Ku mwanya wa mbere turasanga Mwamikazi Yvonne. Mwamikazi Yvonne azwi ku izina rya Nyakinshasa, akaba avuka mu muryango w'Abasita. Kuri ubu atuye Nairobi muri Kenya. Yamenyekanye cyane muri filime ya Kanyamukwengo, aho yakinaga mu ishusho y'umukecuru. Ni umwe mu bigaruriye imitima ya benshi hano ku mbuga nkoranyambaga bitewe nuko aba agaragara muri iyo filime. Kuri ubu akaba arimo agaragara no mu zindi filime, haba iya Mutomanza, akaba kandi yaragiye akina mu zindi zitandukanye nk'aho yakinnye muri filime y'urwenya ya Lewis P ariwe
washinzwe YouTube channel yitwa Lewis Profession. Uwo ni Ndanyuzwe Lewis. Uyu mwamikazi Yvonne yagiye afasha benshi kugira ngo bazamure urwego rwabo rwa sinema cyangwa se rwa filime, bakagenda bamwiyambaza kugira ngo agende abafasha. Niwe uri ku mwanya wa mbere, yirengagije ibindi byose, yirengagiza gutukwa, yirengagiza ibitutsi ndetse no gusuzugurwa ndetse n'ibindi birimo amagambo, hanyuma agaragaza impano ye iza gukundwa na benshi. Niwe twashyize ku mwanya wa mbere. Reka ngushimire cyane wese mu gukurikira Top 10 uyu munsi. Nahangaha tuyishoreje. Ibiganiro byacu bya Top 10 bigenda bibageraho uko tugenda turushaho kubibategura neza, twabinogeje. Uyu munsi hano yari Top 10 y'abagore cyangwa se abakobwa b'abanyamurengekazi bigaragaza mu ruhando rwa sinema cyangwa se muri filime. Ubwo ntibivuze ko ari bo bonyine, ahubwo hari n'abandi benshi. Washobora gutanga comment hanyuma ugakora lista yawe nawe kugira ngo tumenye n'abandi abo dushobora kuba twasize nabo ukaba wabongeramo, hanyuma uduhe igitekerezo ku bindi wifuza ko twaguteguriraho, nabyo tuzabishakisheho amakuru, hanyuma tuzabikugezeho mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Nari Foster, iyi ni Impamo 250. Ni utarakanda subscribe kandi kugira ngo ibiganiro byacu bijye birushaho kubagereraho ku gihe. Imana ibarinde, naho utaha. Ciao ciao.